Yes, mwahawe ikaze mu kiganiro nyumva ngo nitwa Jules. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ukuntu wakwibaruzaho nimero cyangwa se wakwikuzaho nimero zaba zikubaruyeho, ukazikuzaho mu buryo bworoheye kandi utiriwe ujya kugira ikindi kintu ukora cyangwa se kugira andi mafaranga utanga cyangwa se kugira undi muntu ubigukorera usibye wowe wenyine ubyikorera. Fata telefone yawe nkwereke ibi bintu. Icyo kintu uzakora, uzaza muri telefone yawe, numara kuza muri telefone yawe, icyo uzakora, uzaza hano ugiye kwandika nimero, wandikemo *125#, wandike wemeze. Wemeze kuri simukadi ubizi neza ko ikubaruyeho kandi ufitiye uzi neza mu mutwe. Uhite uza hano wemeze hano rimwe gutya, wemeze hano, noneho uhite ujya hano uzahita ubona ngo kwiyandukuzaho nimero cyangwa se kwandukuza nimero yaba ikubaruyeho. Uhite wandika, uhite ukandamo kabiri wemeze. Numara kwemeza hano bahita bakubwira kuba washyiramo umubare ukanda rimwe ku irangamuntu. Ubwo niba ufite irangamuntu uzahita uza washyiramo nimero z'irangamuntu, numara gushyiramo nimero z'irangamuntu, icyo uzakora wowe numara gushyiramo nimero z'irangamuntu gutya, umaze ubizi neza, umaze kubona neza ko zuzuye, uzahita uza ukanda aha ngaha noneho wemeze. Noneho aha ngaha ikintu cya mbere uzakora hano, numara kuba umaze gushyiramo nimero y'irangamuntu uzi neza ko ariyo, hano uzahita uza ushyiremo nimero waba ushaka ko wiyandukuzaho cyangwa se wibaruzaho. Wenda ni urugero, bisaba kuba uyizi mu mutwe kuko niba utayizi mu mutwe ntabwo bizakunda, kandi ubizi neza ko iyo nimero ari iyawe. Uzahita uza wandikemo nimero wenda runaka, nimero wenda runaka wenda ikubaruyeho, ariko noneho uza wandikemo nimero runaka, numara kwandikaho nimero runaka gutya, 70860 gutya, nimero zawe uzi neza ko zimaze kuza, uhita uza ukande hano noneho, kuko hano urabona ko twe tugize ikibazo cya network, ariko numara gukanda gutya urabona ko bizahita bikunda. Noneho niba wowe utaruzi aka kantu, nizere ko wakamenye, ndetse mukomeze gukanda subscribe aho muri hose, ndetse niba iyi video yagushimishije ntugende udakanze like. Ndabakunda cyane, mukomeze kuba mwagira ibihe byiza. Numara gukanda gutya rero uzahita ubona message ibyemeza ko hari nimero waba wasibye, gusa iyo nimero ntabwo izigera igaragara kuko n'ubundi izaba yasibwe. Icyo uzabona ni aka message kaza kuri telefone yawe gahita kwereka ko hari nimero yasibwe muri nimero wari ufite. Ndabakunda cyane, mukomeze kuba mwagira ibihe byiza. Nyumva kuri mikoro nitwa Jules, dukomeze kubana mu biganiro byanjye bigiye bitandukanye.